Sinshaka kwizera ko ari wowe utumye ngwa, sinifuza umeze nkawe ariko nkeneye wowe. Reka nkomeze nirahurire aya makara ku bushake. Uvuga ko ndi umusazi kuko utazi ko nzi ibyo ukora, ndabizi byose ariko n'ubundi bigenda gukumbura. Kunyongeraho abandi ni nko kongera amazi mu nyanja, simpinduka. Ubikora ubizi twaba turi kumwe ukanyitaho cyane ngo ngire ubwoba bwo kukubura. Kubera wowe mfite uburibwe ariko sinshaka ko buhinduka. Seka uvuga ko ndi umusazi kuko utazi ko nzi ibyo ukora, ndabizi byose ariko n'ubundi ugenda gukumbura. Isegonda rya mbere ry'umunota mba ntekereza kukureka ngo nibere njyenyine, irindi nkaba ntekereza kugukunda cyane ngo ubone ko ari njye wawe gusa. Kubera wowe mfite uburibwe ariko sinshaka ko buhindukamo urwango. Ni gute avuga ko ndi umusazi kuko atazi ko nzi ibyo akora, ndabizi byose ariko n'ubundi agenda mukumbura. Iyo ndi iruhande ndabikunda yagera hirya ati namujijishaga byose nkabimenya. Buri wese nahaye icyizere yarantengushye, naba nigunze nkisanga ndirimba nti kubera wowe mfite uburibwe ariko sinshaka ko buhinduka mu rwango. Ubu nabivuyemo inshuro zirenga 50 ariko nigarura utiriwe unsaba imbabazi. Ku munsi umbeshya inshuro 51 ariko ibinyoma byawe mbyumva nk'indirimbo nziza. Sinjya numva inkuba ariko iyo umutima wutereye mu kilometero ndabyumva n'ubu wagiye. Ariko nyizeza ko byibura ejo uzaburi hano. Nipfuka igitambaro mu jisho iyo nsanze nkigira nk'aho bintunguye. Inyoni nyinshi nkakwereka ko niyo waba udahari nta kibazo naba mfite. Waza unyongorera utuntu turyoshye nkigizeho amatwi ngo ni ukwihorera. Nkikingirana mu cyumba ntekereza ibyo uvuyemo. Nasohoka nkasanga watunganyije mu ruganiriro, kanyicira ijisho nkaba ntsinzwe. Njya kukubwira nabi nibuka ko ikintu cyiza kiba hari amaboko yanjye mu kwaha kwawe. Uri gutuma muriga nk'inyenyeri ku wa mbere, ku wa kabiri ugatuma nirabura nk'umuti w'inkweto. Iri zuba wacanye rirumisha indabo z'ubusitani twinaje akaboko naboneye mu iramukanya. Kari akanjye gusa ariko ubu si ko biri. Iyo nkumvise wivugisha ngo sheri iyo turi kumwe ndaruhuka, mu mutima ngira ntutavuye kwa gatera sesha. Nawe hagira ukubwira ko mbabaza ukabyumva nko kukubwira ngo imbwa yaraye hanze, kuko wabifashe nyine nk'ibintu bihoraho. Umva neza ikigero mushaka. Inshuti zo zirambwira zitari ku bundi warasaze ko atanarenze, ziti dore amaze ndo kubijigisha bijyanye n'abo bahura. Igiti bakokoyeho amashami nta gutoha kiba kigifite, kandi hari abeza benshi bakubuze. Nahura na z'ubutaha nkihagararaho ntinamutaye inyuma byahe. Ko iyo undebye mu maso gusa bihindura igicukamanywa, ibyo nagambiriraga nkabita ibutamwa. Ni kuri iyi si havutse ikiremwa cyaje ari icyuzuza abandi ari ruhamwa. Nigiye kuri nyogokuru ko ari byiza kugira ibyiyumviro. Sinshaka kwizera ko ari wowe utumye ngo, ndabyemezwa cyakora n'ububabare ndi kugira. Watumye menya neza ikigero ijana ku ijana cy'umutima ukonje aho musigaranye byuzuye ni mu nzozi ziryoshye. Uribaza ndacyabitse wa mucanga mu musatsi wanteye wa munsi utibuka twagiye ku kiyaga mu minsi ya mbere. Byose warabyangije ntacyo dusigaranye. Icyo nemera nakoze ikosa rinini kuko waje gusa mu ijoro rimwe, nakabaye naramenye ko udakwiye nka guhunga. Nari nzi ko nzi ubwenge ariko watumye ngaragara nk'akajije. Burya niboneye inyenyeri gusa zitumurikira ubwo nafungaga amaso, cyagiye dusohoka mu nzu tukajya mu mvura dufatanye. Bibaza uko byari kuba bimeze iyo tuguma na birya byiyumviro. Imbehe waririyeho nta so na baganga niyo wayuhagije. Nagushoyeho urukundo nazigamye rwose ariko ntibyaguhagije. Buri gihe nkumbura abantu badakwiye urukumbuzi rwanjye. Uriya niwe ukeneye, niwe ushaka, kandi sinzigera mpinduka we na rimwe. Icyogajuru cyari kukugeza mu isanzure gitwikiye mu kirere. Bizansaba gusenya inkingi yari ifashe umuturirwa nubatse ngo mbone itangiriro. Ahari rimwe umutima uzabona kuri sarabwayi nkabizaho udakwiye umeze nkanjye. Icyo gihe nzabasha kugenzura amarangamutima kuko uyu munsi uriya niwe ukeneye, niwe ushaka, kandi sinzigera mpinduka we na rimwe. Icyogajuru cyari kukugeza mu isanzure gitwikiye mu kirere. Kuza bugubugu kwawe, kuguha ibya mirenge ku ntenyo kwanjye, kunyurwa amanuma kwawe, kuvomera mu rutete kwanjye, nari kubireka mu maguru mashya. Ubu ndakwanga, ndagukunda,
nanga ko ngumya kugukunda mbizi ko wowe ubinyeretse uba wijijisha ndakwanga ndagukunda hari benshi babona ifoto yanjye bakamara icyumweru mu mutwe wabo bakina ikinamico tubaye turi umwe ariko sindakuvuga ngo mbasange ndakwanga ndagukunda singushaka ariko nanone nta wakunsimburira yari njye bageneye umwanya ndakwanga ndagukunda mba nzi kuri kumwe n'abandi nkisanga ndi kukwandikira ntandabitekerejeho ndakwanga ndagukunda iyo urukundo n'icyizere byatakaye ubundi amahitamo yakabaye kubivamo ariko oya sinshaka kwizera ko ari ubutumwe ngwa sinifuza umeze nkawe ariko nkeneye wowe ndibaza nkomeze nirahurire aya makara ku bushake